mu gice bwiza cy'uyu munsi ngiye kubatembereza ahari Camellia hirya no hino. Camellia ni ahantu abantu bakunda kurya barahazi, haba ibiryo, haba ibyo kunywa n'ibindi bintu bitandukanye. Iyo witegereje rero muri iyi restaurant ya Camellia usanga harimo ama interior design cyangwa se ama decoro atandukanye, ariko kandi ububona abereye ijisho. Noneho icyantangaje cyatumye nanahabatembereza muri iki gice cya bwiza, iyo usanze muri restaurant imwe decoro runaka ntabwo ariyo usanga ahandi. Ndagira ngo batubwire kugira ngo bahitemo uburyo bategura muri iyi restaurant yabo izwi n'abantu benshi bigenda gute. Ni mu kanya ni mu gikorwa. Nari maze kubibabwira rero, ubu noneho ndi kumwe na Asia Nshuti Ngango. Asia, uraho neza? Muraho. Asia rero na Haji ni abantu bagirana ubufatanye mu kwita kuri iyi business yabo. Uyu munsi turi kuvuga ku bijyanye n'uburyo bategura, ariko ndagira ngo Asia nyibwirire, ari wowe na Haji ninde uhitamo decor igomba kujya muri Camellia? Ndabizi bifuza ko mvuga ko ari Haji. Mu by'ukuri ukuntu bigenda, igitekerezo ni Haji ukizana, ariko nkamufasha nkamwunganira. Nk'urugero, urebye nk'imbaho dukoresha, design tuba turi bukoreshe, abifitemo uburambe, ngira ngo urabizi guhera na mbere kose. Ntabwo acuruza imbaho, nta n'ubwo ari umubaji, ariko ni impano afite muri we, ku buryo areba akavuga ati hano habereye ikintu runaka, harazana ubwiza runaka, abantu nibahaza baragira comfort runaka. Niyo mpamvu ubona tugenda tubikora bitandukanye. Yibanda cyane cyane ku mbaho zacu, umva akoresha imbaho za muvuna kubera abashekeneye Satan class, akazi bakazibaza mu buryo busanzwe, mu buryo abyifuzamo. Akoresha abakapentazi be bari roko rwose bahano mu Rwanda. Numva ko we niwe nyiri igitekerezo, asohora ikintu yabona kitameze nk'uko kimeze akagisubiramo kugeza ubwo ari bugere ku kintu yifuza. Ya hanyuma byagera muri plants, nabwo akenshi nawe ni ibintu akunda, atekereza hari buzishire uko biri bugende. Mu by'ukuri mu mwunganizi ngakora maintenance. Ndagira ngo nabwire uruhare rwawe, noneho uruhare rwanjye myiza mbona hano. Uruhare rwanjye muri ibi byose, okay, turafatanya mu by'ukuri nk'abantu bafite intumbero imwe, ariko nanone igitekerezo arakizana nkamufasha tukagishyira mu bikorwa. Iyo tuganiriye n'abantu batandukanye muri iki gice cyitwa bwiza, kimwe mu bice bigize iki kiganiro inzozi, usanga buri muntu wese akubwira ibye, akakubwira ati impamvu jyewe nsiga amarangi ameze gutya ni iyi ngiyi. Nawe umuntu ashobora kwibaza ati ibyo ari byose, nubwo watubwiye ko kenshi ari Haji uhitamo. Haji ntago ari mu Rwanda. Ubwo twasuraga Asia na Haji twasanze umugabo adahari, ariko nawe ndibaza ko nzamwegera kuko ibyo ari byose azatubwira niba ari ubuhanga karemano bwo gukora decoro nziza, cyangwa se niba hari aho yabyize. Uyu munsi ntabwo icyo kibazo ari wowe uri buze kukinsubiza. Iyo uganiriye nawe akubwira ko impamvu akunda imbaho, kuko urebye ahantu hose hari imbaho, akubwira ko impamvu ari iyi. Impamvu akunda imbaho ni class, yego. Niyo mpamvu nyamukuru aba ashaka yuko umunyarwanda yibona muri Satan class. Amarangi turayafite mu rugo, turayafite mu maduka asanzwe, kumva yuko urubaho kandi namwe murabizi cyane, ni ikintu kiba kihenze kigaragaza class y'ahantu. Niyo mpamvu reba aremera akabishyiramo amafaranga, ntabwo aba yananiwe kuba yatera amarangi agakora business kandi akunguka nk'uko bikwiye, ariko ashyiramo kugira ngo tugire Satan level n'abakerarugendo n'abanyamahanga nibaza babone yuko hari ahantu hatandukanye n'ahandi. Nk'uko hasi yabitubwiraga mu kanya rero, iyo witegereje hano muri Camellia yaba amakaro hano hasi ukareba kuri plafo, ubwo kuri plafo murabizi haba hari ibintu bitandukanye, hari amatara, hari design
iri ku ruhande kuri plafo yewe n'inzugi nk'uko yabivugaga ururugi n'urubaho rwa muvura nk'uko yararimo arabivuga bafite uburyo babijyanisha ukabonana ibintu bijyanye kandi neza aha ngaha urugero yararimo aravuga ati nkunda ibintu by'umwimerere izi ndabo ni naturelle cyangwa se n'iz'umwimerere hari abantu bashobora kuzibona ku mashusho barambabarira nciyeho gato kugira ngo nereke abadukurikiye bashobora kuzibona bakagira ngo ziri artificiel cyangwa ziri artificial nyamara n'indabo ziri naturelle noneho rero nk'uko yabisobanuraga n'indabo ziri mutwuma bafite uburyo bagerageje kuzishyira mutwuma ziri mu mapot cyangwa se mu mavaze yazo ariko zikicara mutwuma kugira ngo bashobore kubijyanisha ya nazambaho yatubwiraga mukanya yewe no hagati harimo aquarium urabonamo amafi y'ubwoko butandukanye harimo duto harimo ibinini bafite uburyo bagerageza kuvanga decor zitandukanye zikabyara ikintu nk'ururubaho yatubwiraga ko bakunda urubaho rwa muvura cyane ni muvura ubona bavanze n'urubaho rusanzwe barangije baruha utuntu tumeze nk'imigongo kugira ngo bajyanishe nyine n'imiteguro yo mu karere ni byinshi cyane rero tuzajya dukomeza kugenda tubereka ahantu hatandukanye uburyo hategurwa nk'iyo urebye ameza amwe n'ayandi hagati bashyizemo n'ubundi urubaho ariko ruvanze n'ibyuma biragaragara ko ari ibitekerezo bitaboroheye yewe hejuru bagaterekaho itara itara bashobora kwatsa cyangwa se bakazimya ya ni heza cyane Camellia zitandukanye turimo niyo muri mike ariko n'izindi zitandukanye ngira ngo mwagiye mubibona ku mashusho ko ni ibintu byiza natwe dushobora kwigiramo cyangwa se kwigiraho muri iki gice cya bwiza